intonganya ni igice kidashobora kwirindwa mu mubano wari wo wose nubwo ibihe nk'ibi ngibi bishobora kuba bidasusurutsa gukemura intonganya neza bishobora gukomeza urukundo hagati y'abakundana ndetse bikagirira akamaro iterambere ryabo ku giti cyabo ndetse no ku rwego rw'umubano ndabasuje kandi bayikaze mu kiganiro cyacu Ruganze kiganiro tubagezaho byinshi ku bijyanye n'imibanire ndetse n'urukundo umutsi wa none tugiye kurebera hamwe akamaro ko guhangana n'intonganya mu buryo bwubaka ndetse no gutanga inama zitandukanye z'ingirakamaro zo kunyura mu bibazo by'umubano neza njyewe bakusengereje kandi ugiye kubibagezaho ndi Muhire psychologist mbayikaze kwemera itandukaniro ni ikintu cya mbere cy'ingenzi buri wese akwiye kuzirikana burya intonganya kenshi ituruka ku kuba mufite ibitekerezo indangagaciro cyangwa se nyine ibyifuzo bitandukanye mbere yo kubibona rero nk'ibibazo gerageza kubirebera mu ndorerwamo y'amahirwe yo gukura ndetse no kwiyumva neza kwemera ko hari ibisanzwe ko abantu baba bafite uburyo butandukanye babonamo ibintu intambwe ya mbere yo kugera ku bwumvikane mu ntonganyiza arizo zose mushobora kugirana mu mubano wanyu kugira ukutega amatwi mu buryo bwimbitse nacyo ni ikintu cy'ingenzi ukwiye kuzirikana kuri ino ngingo yo gukemura ibibazo buryo umwe mu misingi yo gukemura intonganya mu buryo bwubaka no gutega amatwi kugira uruhare rukomeye mu kumva neza ibyo uwo muri kumwe yashaka kuvuga n'ibyo yifuza bigaragarira mu buryo bukurikira kwitondera amagambo akubwira banza ushyira ibibangamira ikiganiro byose ku ruhande ukomeza umenye icyo mugenzi wawe avuga gusubiramo ndetse no gukomeza gusobanuza ahangaha usubiramo mu magambo yawe ibyo mugenzi wawe yavuze kugira ngo umwereke ko umwumvise neza kandi usobanuza aho utumva neza nyine kwihangana utamuca mu ijambo nabyo ni ingenzi kuri ino ngingo reba ko mugenzi wawe hashobora kuvuga ibyo yifuza byose mbere yo kugira icyo usubiza ikindi kintu cy'ingenzi cyo gukora hano mu bijyanye no gukemura amakimbirane no kutumvikana no guhitamo umwanya naho kuganirira neza umwanya n'ahantu ibiganiro bibera harakenewe cyane mu kugira ngo bigere ku musaruro mwiza hitamo ahantu hatabangamira buri wese kandi tuma mwisanzura ku biganiro bikomeye kwirinda kuvuga ku bibazo igihe amarangamutima akabije cyangwa se umunaniro ni ingenzi cyane ikindi kintu cy'ingenzi ku bijyanye no guhangana n'intonganya cyangwa se kutumvikana no gukoresha amagambo nka njyewe aho kuvuga mugenzi wawe cyangwa se nyine kumuhutaza kuvuga neza bishingiye ku kugaragaza amarangamutima yawe utagaya cyangwa se nyine udacira urubanza uwo muri kumwe koresha amagambo yerekana ibyo wumva muri wowe aho gusubizanya uburakari angaho urugero twatanga ni nko kuvuga ngo ntushobora kumva icyo mvuga na rimwe aho kuvuga gutya nyine gerageza kuvuga uti ndi kumva ntumvwa kubera ibibazo turimo angaha nyine uwo mukundana nawe azashyira mu gaciro areba impamvu uvuze ibyo ngibyo ikindi kintu cy'ingenzi mu gihe mufitanye intonganya n'uwo mukundana no kwishakira ibisubizo atari insinzi mu gukemura ibibazo jya ureba kure icyo mukeneye ni ugushaka uburyo mukemuramo ibibazo byanyu hamwe aho guharanira gutsinda impaka mwerekane gahunda yo kumvikana gutekereza hamwe ndetse no gushakaho byose mubihuriza ikindi kintu cy'ingenzi mukwiye kwibuka ni ukuruhuka niba bikenewe mu gihe amarangamutima akabije kandi ikiganiro kidasobanutse neza ushobora gufata umwanya ugatuza kuruhuka by'igihe gitoya bituma impande zombi zihumeka zigatekereza neza zigakomereza ku bisobanuro bigaragara neza mumaze kumva mumeze neza nyine ikindi kintu cy'ingenzi no kwifashisha urwenya buryo urwenya rwiza ndetse n'akanyamuneza mu biganiro bitoroshye bishobora kugabanya umunabi ariko nyine nanone ugomba kwitonda kugira ngo uru rukwenya rudapfobye ikibazo mwari muri kuganiraho kugirira impuhwe mugenzi wawe ni iby'agaciro burya impuhwe zerekana ko wumva kandi ukagira uruhare cyane mu byiyumviro by'undi utekereza ku kuba muri kumwe bubona ibintu mu mboni za buri wese kugaragaza amarangamutima n'uko mwumva ibibazo ingenzi cyane burya impuhwe zituma habaho ubwumvikane ndetse no gukomera mu rugendo rw'intonganya
gushyira umutima ku kibazo aho guhungabanya umuntu ni ingenzi cyane hanganira cyane ku kibazo ubwacyo aho kwibasira imyitwarire ya mugenzi wawe gushyira ku ruhande ibibazo bishingiye ku bantu bwabo bituma bagira icyizere ndetse hakabuha uburyo bwiza bwo kuganira kumenya gushyiraho imipaka ikwiye ni ingenzi cyane kugira ahantu ho kuruhukira bituma ibiganiro bigira umusaruro kandi bikaba bitakivangura bipfobye cyangwa se nyine ngo bikomeretse mugiye muganira mwirinda amagambo asebanya cyangwa se nyine mukirinda kugaruka ku makimbirane yo hambere ikindi kintu kigenzi no kugirirana impuhwe mwembi impuhwe nkuko nabivuze haruguru ni igikoresho gikomeye cyane mu gukemura ibibazo mu buryo bwubaka gufatana nabi byongera ibibazo kandi bishobora kwangiza umubano bata umwanya wo kwakira ibyashize kugira ngo mugire ku nshingano zihoraho ushaka ubufasha bw'isobere nicyo kintu naba nsorejeho kuri izi ngingo nibi ntonganya zikomeye cyane kugisha inama ku nzobere bishobora kukugirira akamaro gakomeye ndetse bikabafasha cyane no kubona uburyo bwiza bwo kubona amakuru y'ingenzi mu gukemura amakimbirane neza ndimo ngana ku musozo gukemura intonganya mu buryo bwubaka n'inzira isaba ubwitange kwihangana ndetse no kwiyemeza kugira ngo umubano ukomere gukoresha uburyo bwo kuvugana neza kumvundo kwa byumva ndetse no gukomeza kumvikana byatuma mukemura intonganya munagira icyerekezo kimwe urya ikibabaje si intonganya ahubwo icy'ingenzi ni ubushobozi bwo kuzitwara neza mu kugenda mukura mukazikoresha mu mibanire ndetse no kwiyubaka iki ni ikiganiro Ruganzi njye wakibateguriye kandi wakibagezagaho ndi Muhire psychologist kora subscribe niba utarayikora kugira ngo tujye tubana ndetse ubone ibyo dushyizeho tukibishyiraho hanyuma wibuke kudusangiza abandi kugira ngo twaguke ndetse nabo babimenye waba ukeneye kuvugana n'inzobere mu by'imibanire ndetse n'ubuzima bwo mu mutwe twandikire unyuze kuri adresse cyangwa se uduhamagare na adresse tuba twashyizeho umunsi tuzabigufashamo ikiganiro Ruganzi cyo nakagaruka Ciao, ciao.